Ibihe byiza, munyemerere duhere ku mpamvu ikomeye yatumye inyeshyamba z'umutwe wa M23 tariki ya 20 Mata, hari ku cyumweru, 2025, aho izi nyeshyamba zafashe umwanzuro wo gusubira inyuma zerekeza mu dusantere twa Kabamba, Bugamanda, Bushaku, Remera na Kasheke mu nzira iva Bukavu ijya Kalehe mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo, ahari uturere twa Kalehe na Kabare. Ngira ngo abantu benshi bari gukomeza kugenda bibaza impamvu uyu mutwe wa M23 waje gusubira inyuma, usubira muri turiya duce n'ubundi mvuze haruguru, ariko ngira ngo n'ubundi nibyo tugiye kuza turambura muri aya makuru. Niyo mpamvu rero tukurarikira kubana natwe, ntugire aho ujya, ubundi tuyakugezaho gatanu kuri gatanu. Hari imyumvire y'ingabo nyinshi yagaragaye muri iyo nzira yerekeza i Kavumu, yateje impagarara n'akaduruvayo mu bikorwa by'abaturage mu gihe gito, nk'uko byatangajwe n'abahatuye. Ubwo izi nyeshyamba z'umutwe wa M23 zerekezaga muri turiya duce, abantu benshi bibajije impamvu, bibaza byinshi. Kugeza kuri ubu ngubu izi nyeshyamba ntacyo ziratangaza kuri iyo myubakire cyangwa se myimukire yazo, ariko abarwanyi b'imitwe y'abahezanguni b'Abazarendo batangaje ko batangiye kongera gufata uduce twasizwe n'izo nyeshyamba. RDC, leta ya Kinshasa, nayo hari amakuru avugwa ko yatangiye igikorwa cyo kwambura Joseph Kabila imitungo ye, dore ko leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yatangaje ko yatangiye igikorwa cyo kwambura Joseph Kabila wahoze ari perezida w'iki gihugu n'ubundi. Ibi byatangajwe mu itangazo rya Minisiteri y'Ubutabera rivuga ko urwego rw'ubushinjacyaha n'urukiko rwa gisirikare byategetswe gutangira iperereza no gufatira imitungo nk'ikimenyetso mu manza zitegurwa. Kabila kandi ashinjwa kugirana umubano n'umutwe wa M23 AFC M23, uregwa kugaba ibitero no gufata bimwe mu bice by'igihugu, leta ivuga ko ari icyaha gikomeye cy'ubugambanyi. Ariko kandi ngira ngo hari andi makuru avuga ko hari abasirikari 12 bo mu ngabo z'u Burundi mu mpera z'icyumweru gishize barohamye mu kiyaga cya Tanganyika nyuma yo gukora impanuka y'ubwato. Ku wa gatanu tariki ya 18 Mata nibwo ubwo bwato bwa Rapide bw'igisirikare cy'u Burundi kirwanira mu mazi bariya basirikari barimo bwakoze impanuka. Amakuru aturuka mu gihugu cy'u Burundi avuga ko mu basirikari bari baburimo harimo icyenda bakomerekeye mu ntambara yo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho Uburundi busanzwe bufite ingabo n'ubundi. Ubwato barimo bwarohamye ubwo bwari bugeze hafi y'ikirwa cyitwa Ubwari giherereye mu kiyaga cya Tanganyika, ahasanzwe haba imwe muri batayo y'ingabo z'u Burundi. Ni impanuka amakuru aturuka mu gisirikari cy'u Burundi yemeza ko yatewe n'umuhengeri ukomeye wari mu kiyaga cya Tanganyika. Kugeza ku wa gatandatu w'icyumweru gishize, imirambo y'abasirikari bari muri buriya bwato nta n'umwe warokotse, nubwo ingabo z'u Burundi zirwanira mu mazi zari ziriwe zishakisha iyi mirambo by'aba basirikare. Mu bigo by'ingabo z'umuryango w'Afurika y'Amajyepfo SADC ziri mu butumwa muri RDC hasanzwe abasirikari. Ba RDC nabo muri Wazalendo ibintu byaje gufatwa nabi, bifatwa nk'ubusambanyi. Ngira ngo wenda tubanze turebere hamwe no ku munyamabanga uhoraho w'ishyaka rya PPRD rya Joseph Kabila wayoboye Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, yamaganye ibyemezo byatangajwe na guverinoma y'iki gihugu byafatiwe uyu munyapolitike wabaye perezida, ishingiye ku buryo yise ibihuha, kuko yaba ari mu mujyi wa Goma ugenzurwa na M23. Uwitwa Ferdinand Kambere yabitangaje agira icyo avuga ku byemezo byatangajwe na Minisitiri w'Ubutabera wa DRC Constant Mutamba n'uw'umutekano w'imbere witwa Shaban. Uyu munyamabanga uhoraho w'ishyaka rya PPRD yavuze ko Joseph Kabila ashinja ubutegetsi bwa Tshisekedi guhimba amakuru adasanzwe bugamije kuyobya rubanda no guhishira amarorerwa no gutera ubwoba abatavuga rumwe n'ubutegetsi. Mu kiganiro yagiranye na Radiyo Okapi, Ferdinand Kambere yavuze ko Minisitiri w'Umutekano w'imbere mu gihugu agomba kubimenya neza, yaribeshye cyane. Ese ninde wabonye n'amaso ya Kabila i Goma? Ninde wabonye amafoto ye muri uyu mujyi? Tubabajwe no kuba ubutegetsi buriho bufata ibyemezo bushingiye ku bihuha ku bihuha byahimbwe, bigahimbwa hagamije kubangamira ishyaka ritavuga rumwe.